Yesu nashimwe cyane nanone mwene data inshuti y'umusaraba. Turacyari ku meza y'umwami wacu Yesu Kristo, turimo turya manu yaduhaye ryo jambo ry'Imana. Twaho umwuka wera rero ariyo mvura ituma ijambo ry'Imana rimera mu mitima yacu. Reka dusabe umwuka wera ameze ijambo tugiye kwakira mu mitima yacu kugira ngo ugere imbuto nyinshi. Reka dusenge. Nyakubahwa mwami wacu Kristo Yesu, tugushimiye ko watanze umwuka wera wo wahaye abizera umaze kuzuka kugira ngo abasobanurire ibyo watwigishije, atugire ibyenda kubaho kandi aduhishurire n'ibyo tutazi. Uyu mwanya rero tugiye kwakira ijambo ryawe. Umwuka w'Imana niwe ufite ububasha bwo gutuma rimera mu mitima y'abaryumva. Dushimye mwami Kristo Yesu katwemereye ibyo dusabye kutubihawe. Urakoze Mana kubiduhaye mu izina rya Kristo Yesu, amen. None bene data nshuti z'umusaraba, ndagira ngo twibukiranye ko umwuka wera ari mu itorero mu cyimbo cya Kristo, kandi ko bishaka kureba Yesu umurebera mu mwuka. Ntabwo umwuka wera ari experience y'ibyo uvuga ngo umwuka yakujeho. Umwuka wera afite ubumuntu. Hanyuma nanone twarebeye hamwe ko ikibazo abantu bafite atari uko badafite kwizera, ahubwo ntibazi kubiba kwizera kwabo cyangwa se gushyira mu bikorwa kwizera icyo ari cyo. Kwizera ni ubumenyi rero, ntabwo umuntu wizera ari umuswa, ahubwo aba ari umuhanga. Twabonye ko hari ibimenyetso bine bituma kwizera kubasha gushyirwa mu bikorwa kugahindura ibintu. Icya mbere ni ukumva ijambo rizima rya Kristo. Icyo cyohora ugikora rwose kandi pe ufite amagambo y'Imana uzi. Ariko iyo ntambwe ntabwo ihagije. Iyo umaze kuyumva ukurikizaho kuyizera. Ntabwo umuntu akizwa n'ibyo yumvise, akizwa n'ibyo yizeye mu byo yumvise. Urebye amagambo y'Imana uzi, urebye indirimbo z'Imana uzi, urebye inshuro ujya kurepeta, urebye Bibiliya inshuro uyisoma, ibyo ntacyo bikumariye cyane. Ahubwo icyo kikumariye muri ibyo wasomye ni ibiki wizera ko bikora. Iyo ni intambwe ya kabiri. Intambwe ya gatatu, ese ibyo wizera ko bikora wabasha kubivuga, ukabyiyaturaho, ukabyatura ku bana bawe, ku mugabo wawe, ku nshuti zawe. Niba ubyizera ko bikora wabasha kubisohora mu kanwa ukabibiba. Burya rero amagambo tuvuze ikirere kirayakira, umwuka w'Imana akayafata akayashyira mu bikorwa. Niyo mpamvu no mu itangisho cya mbere umurongo wa mbere ubona ko Imana yavugaga ngo habeho isi. Ntabwo isi yabaye Imana itayivuze. Ntabwo habeho isi ikabaho, habeho izuba rikabaho, kuko Imana yabanje kurivuga kandi narifite. Niryo tegeko ryo kubiba kwizera. Ni ukubera ko umwuka wera ashyira mu bikorwa ibyo twavuze twizeye. Byarangiye rero ubyo mvuga nyine, iyo ugeze ku ntambwe ya gatatu ivuga kuvuga ibyo wizeye ukagira icyo ubikoraho. Dufite abantu bumva ijambo ry'Imana bakaryumva rigatambuka, ntacyo basigaranye. Ngo ugire ijambo ugumana mu yo wumvise, ugirayo mwayo wizera. Hari n'abafite ibyo bizera ariko bakaba batinya kubivuga ngo bitazakorwa n'isoni bitabaye. Hari n'ababivuga ntibabikore. Ibyo byose bigatuma kwizera kwabo kutagira icyo kumara. Muda umekuwa mrefu ukipitia matatizo, haoni msaada, umekata tamaa. Ni jemedari. Muda umekuwa mrefu ukipitia matatizo. Tujye kwifashisha rero Bibiliya dusome mu gitabo cya Rusi ibice 2:2. Turahasanga umuntu witwa Nawomi waruzanye n'umukazana we w'umunyakwizera. Nushaka gusoma iyo nkuru, usome igice cyawo cya mbere, urabona ko Elimeleki na Nawomi basuhukiyemo Mowabu kubera kutizera. Bagezeyo batakaza, umugabo arapfa n'abana babiri barapfa. Maze Nawomi umugore w'uwo mugabo wapfuye abonye apfushije abana n'umugabo agaruka iyo yari yaravuye, kandi cyari cyaramujyanye no kutizera amasezerano y'aho yabaga. Aho yajyaga harimo wabo batagira amasezerano ariko bafite ibiryo. Aho yavaga hari hateye inzara ariko bafite amasezerano. Ntiyizera icyo Imana yavuze aho ava, ahubwo ajya mu banyabyaha ngo agiye gushakirayo ubuzima. Nk'uko bamwe muri twebwe
iyo babonye ibintu bikomeye akabona abanyabyaha barariye baranywa barabaruta, basigara bavuga ati no gukizwa ntacyo bimariye ndigendeye. kandi abo banyabyaha amasezerano yabo nayo kurimbuka. Ab'Imowabu rero bari bagenewe kurimbuka kuko batagira icyo kubarengera, bameze nk'ab'i Yeriko nabo nubwo bari bafite ibigaragara nabo barabo kurimbuka. Uzirinde kwifatanya n'abantu bagenewe gucirwaho iteka. Maze Nawomi agarutse, abakazane baramubwira ati reka tugukurikire, uri umudamu mwiza. Ariko arabasobanurira ati se ko muri batoya murankurikira ngo muzashake mute ko mukiri bato? Maze ngo arangije icyo uko byarangiye, uwitwa Orupa yumva ayo magambo ati wa mugani ndajya hehe, abivamo. Ariko uwitwa Rusi ntiyita ku magambo y'urucantege. Dufite abantu bajya bumva amagambo y'urucantege bakabivamo. Ibi bintu turimo hari nk'ababivuyemo. Maze Rusi aravuga ati ntuwe kunyiginga ugusiga, ati Imana yawe nizaba Imana yanjye, ubwoko bwanjye buzaba ubwoko bwawe, si nta handi bazanshyingura keretse mu gihugu cy'iwanyu. Yarageze ku ntambwe yo kwizera. Ayo magambo rero iyo umuntu avuze kwizera ubundi abantu barakureka. Ngo Nawomi abonye ko amaramaje ati tugende nkurikira. Ariko yari yamubwiye ati se warebye mwene wanyu ukamwigiraho kusubira inyuma urajya he? Undi aravuga ati nakubonanye Imana, nubwo Imana y'iwanyu mwayisuzuguye, twe n'ahangaha nta nihaba. Iyo Mana mwasuzuguye ino ntihaba. Sinava mu Mowabu nagize umushanka nkabona umuntu uzanjyana iyo aturuka ndakugenderaho ngire mu gihugu cyanyu. Namenye ko ari amasezerano. Bene data, buriya abantu bakijijwe ntago bazi ibyababayeho. Hari igihe bareba abapagani bakabifuza bakabona ngo barabaruta ariko ntago muzi ibyatubayeho. Ariko Rusi yamenye ibiba ku bantu b'Imana akurikira Nawomi. Nuko kandi Nawomi ntiyamukurikirana bishaka. Nawomi ntiyaramukeneye, yari afite gushidikanya kwinshi. Ariko aravuga ati tupfe kugenda, njye ndizera Imana yawe. Nubwo wowe utayizera, umva, nubona umuntu utizera Imana yacu ntubizakubuze kuyizera. Imana niyo kwizerwa, niyo abantu bose babivamo. Cyantangaje n'ukuntu Rusi yagezeyo, barahungutse bagera i Betelehemu, basanga abantu baho babandi basize, basanga Imana yarabagendereye. Wari uzi ko uriya abantu b'Imana Imana yibagenderera? Ibi ngibi mbivuga mbizi. Abantu b'Imana bafite amasezerano yo kubagenderera. Niba nawe uri umuntu w'Imana, Imana izakugenderera ndetse ntabwo izatinda. Baragarutse basanga nta wapfuye. Ni ukuri nta wapfuye w'i Betelehemu, ahubwo abagiyemo wabo nibo baguyeyo. Ariko basanze abantu ari bazima, basanga barahinga barejeje. Bibiri ikavuga ngo ibyago by'umukiranutsi ni byinshi, Uwiteka bimukiza muri byose. Maze nakunze Rusi rero, kwizera kwa Rusi. Yesu abwira nyirabukwe ati rero ntabwo twahinze, tuje dusanga abandi bari mu isarura, ariko hari itegeko ritwemerera guhumba. Ni ukuvuga ngo aho abandi basaruye ngiye guhumba. Ibaze nibyo nababwiraga byo kwizera. Urumva yabanje yizera Imana ya Isiraheli, yumva yazatura mu gihugu cya Isiraheli, yumva yazahashyingurwa hakaba igituro cye. Mbese abanza kwiyandikisha mu Isiraheli ntawe umwanditse. Imana yawe nizaba Imana yanjye, ubwoko bwawe buzaba ubwoko bwanjye. Nihagiye ikitandukanye nawe uretse urupfu, Imana izaba impori. Wari uzi ko ibintu umuntu yaturebye bimubaho? Urimo ubona ubukire buba mu kwizera, ariko bikagaragazwa n'ibyo watura. Aratuye araje rero, igihugu arakibamwo gute kandi atarigeze agira atarahinze? Yahise avuga ati ndakurikira abahinze njye kuhumba. Yagiye guhumba mu murima. Uwo munsi wa mbere yagiye guhumba nibwo yahuyemo n'umukwe. Bya bindi bavuga ngo ntazabona umushaka. Imana abanyakwizera ntabwo izigera ikorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo. Ndagira ngo nkwinginge ibintu wemera mu mutima wawe byaturi, ko nurangiza ujye guhumba, ugende ukore. Niyo mpamvu rero ubona ko ujye ubona barakora benshi abantu baduseka. Ni igihe tufite kwizera ko ku munwa, ariko ntitubashe gushyira mu bikorwa ibyo twemera, ibyo turirimba, ibyo twigisha. Byarangiye rero umunsi wa mbere agiye guhumba, yavuyeyo yabonye umuntu bakundana baje no gushakana, yabaye sekuruza wa Yesu. Naje gusanga ko abanyakwizera bafite icyo bapfana n'Imana. Iki nakibonye, nasomye muri 11 mu Baheburayo 6 turavuga ngo utizera ntashobora kunezeza Imana. Nsanze mu mahanga yose mugani wa Petero, uyubaha akora ibyo gukiranuka Imana iramwemera. Abemera Imana nibo bafite, abayizera Imana nibo bafitanye gahunda. Ntago ari abavuga Imana, sinabayiririmba, sinabayigisha. N'abantu bayizera
ufitanye gahunda n'Imana. Uyu mwanya rero unyemerera dusengane Imana nawe. Waba urimo warakatiye mu byaha, ukaba wariciriye inzira, tukaba tuvugana wariciriye inzira ugatakaza byinshi, waba witeguye kugaruka ugasubira aho wavuye ukagwa kw'Imana igihe irambuye amaboko ngo ikugirire neza? Niba ari yego, nyemerera ngusengere kandi wizere. Nyakubahwa Mwami wacu Kristo Yesu, nyemerera ngushimire kubw'ijambo ryawe uduhereye muri iri teraniro ryari ririmo uyu mukobwa, ubutumwa bwarubwe, uyu mumama rwose uvuganye nawe mu buryo budasanzwe, uyu mupapa yumvise umuvugishije n'uyu musore, nanjye nshingiye ku butware wampaye hari umuntu turi kuvugana, ndumva muntumyeho kugira ngo aka kanya amenye ko ari umunsi wa nyuma wo kuva iwabo. Igihe akoreye ibyaha ntacyo yakuyeyo kudasinzira no kurwara, ariko aka kanya afashe icyemezo cyo kuvayo. Ndashimye Imana kuri uyu muntu uvuyeyo, shimye Imana ko agarutse mu rugo kandi hasanze amasezerano amutegereje. Nanjye nshingiye ku butware wampaye natuye ibyishimo mu ijuru, banezerewe umuntu ugarukiye Imana akaba yakiriye mu buzima bwe. Ndashima kubwo igitangazo ukoze kano kanya, kandi ndizera ndashidikanya ko ishimwe ryawe rizaba irya twese. Tuhaguhimbaza kuko ikintu dukoreye. Urakoze Mana mu izina rya Yesu, amen. Vita vimekaza na hata hauamini ahadi ya Mungu kwako, yule aliyekuchukua tangu tumboni yupo. Amesema hata wakati wa mvi yeye atakuchukua. Ni baba wa yatima, maombi yako yamesikia.